yego uwitwa Pastor Mutesi n'umunyamategeko we yego baragiye bakora ikirego cy'abantu 12 harimo ngewe, harimo Pastor Claude, harimo Jihad, harimo Mugwiza, harimo Karegeya Omar, harimo Barukunde Ezekiel, harimo abantu 12 baturega gukora umutwe w'abagizi ba nabi. Kubyumva ikirego baragenda bagitanga muri RIB icyohereza munoze, icyohereza mu bushinjacyaha. Byaje kuza kurangira twebwe tujyanye ibimenyetso bigaragaza inkuru twakoraga, twamagana ubujura bw'ubucuruzi bw'imirambo bwe bwadutse Kigali. Umuntu agapfa akahita yitira umurambo ng'umugabo wanjye ngo arapfuye, we akarira ari igisambo ruharwa gishaka ngo 50,000 by'amadolari. Ibyo turabyamagana, ni ugushinyagurira imirambo, gushinyagurira abana, ariko nta kintu cyakorwaga. Umushinjacyaha byaje kuza kurangira ashaka gufunga Mutesi. Arangije Mutesi adusaba imbabazi, dosiye barayishyingura mu bushinjacyaha, baratureka tugira gute turitahira. Mutesi kubera urwango yaramfitiye, we yangenzeho azimuhanga, afatirana n'ingo abo bayobozi b'imuhanga, agendeye ku mufande w'inyenyeri 3 bitega ngo ni Fanderike. Sinubwa mbere nafunzwe umupolisi ufata Pandagara akayitwara mu rubingo rw'inkaze. Subwa bebe bibaye ibintu by'ibibazo bikomeye cyane. Ngiye baramfata ku kagambane baramfunga mani. Umuntu ashaka kunyica, warangiza ukambwira ngo umuntu yampamagara nkitaba gute se? Namwitaba gute kandi ikizere kumwizera ntago bikunda. Ndakubaza ndi kukubaza ubwo impamvu yatumye utari kuyumva. Ntabwo ndi kukubaza ushubije impamvu utamureze. Yego. Nyine ngiye kuyigusubiza ari ngiye kugira mani. Iyo sitasiyo si ubwa mbere nyine nyigannye. Njyanye ikibazo ko ngiye nigeze njyayo. Njyanye ikibazo cyo kumbuga nkoranyambaga cy'umuntu we wanyibye YouTube channel 2. Ndangije nababwira ngo ari ahantu bita Irurindo ku kigo cya TVT. Ngiye nakoze iperereza nzi ko ariho ageze. Ndababwira ngo nimumfashe uyu muntu mumunshakire, muhamagare RIB ya Rurindo hanyuma mufate. Barambwiye ngo ibyo bintu ntago tubizi, genda ugiye hehe, ugenda ugi Kigali. Niko bansubije. Umujama kano kanya ari Dubai, yanwa cano zanjye ubutabera ndabubura, naho ngiye nsubira njyana ikindi kirego mbura y'ubutabera. Ntangazwa no kubona undajyayo bakampamagara bakanamfunga. Ahubwo abayobozi dufite bafite ukuntu bari kugenda bafata abaturage bakabangisha igihugu, bastopingira aho ngaho man. Kuri akubwiye ngo nta uvuka ari ikihebe, umuntu abikihebe ari uko maze kuba umuntu mukuru. Bosco Tonga icyo nayishyire mu matwi yawe n'abakurikiye zino live banze babyumve kwanze nta bintu by'ama brage mafite man. Okay, tugende gato tugaruke gato. Impamvu ko nari kumva impamvu utagiye kuregwa umuntu ntabwo urayisubiza. Impamvu utagiye kuregwa uyu muntu nyuma yuko agutwariye umwanya kana kubeshyera ni ayisubije mana, ayisubije ntabwo ngira. None ndakubaza ndego umuntu wantwaye caro zanjye. No, ndakubaza reka tugaruke gato. Iyo station ya Nyamabuye ni edikota nibyo kubwira utari kubyumva ndirwa nsakuza ko no. Uretse gato inzego z'ubutabera cyangwa uretse gato inzego zagize ibibazo zirangirira Nyamabuye ku buryo ufata urwego rw'igihugu ugahita uruvunza na station imwe ya Nyamabuye. Ishobora kuba nk'umuntu ushobora gukora amakosa ukahita ushinja kutazongera kwitaba urwego rw'igihugu. None kukiba yashyira amaseka bakora branch mu gihugu, bakora branch kuba bakora branch abaturage ukubyumva, kuba bakora branch kuba iyo branch imwe nakubajije iyo branch imwe nta nubwo ari branch ndetse branch yakumye ubutabera hanyuma wafunguwe nande iyo minsi twamaze kubona. None se utarabonye minsi kubera iki wambabariye koko wambabariye kubera iki wafunguwe muri minsi kubera iki nyuma y'iperereza y'iminsi twakire ku rugata wowe wambajije niba barashatse kukweganya kubera iki minsi twatakurekuye. Bosco numvise ko ijambo rya perezida kankubaza ikintu kimwe. Numvise ko ijambo rya perezida kankubaza ikintu ko tujya tubona yagiye guhura n'abaturage mu ntara, ko abaturage bamwe baba barabuze ubutabera yenda nk'abantu barabanyanganyije cyangwa kubivuga harimo abayobozi bamwe na bamwe barya izo ruswa, ugasanga hari abantu bifatiranye abo bantu. Kuki umuturage adacika intege agume kuri iyo RIB imwe cyangwa muri uwo murenge umwe, ugasanga yagiye no mu wundi murenge cyangwa ku yindi RIB paka kazagera naho ajya gutanga ikirego kwa perezida. Okay. Ese kubera iki wowe ukomeza wihatiriza aho Nyamabuye kandi ubona nta butabera uhabonera? Kubera ko utagiye ahandi.
kuribaringa ifite na idikota mva icyo kintu nyigusubize reka mbanze gusubize mani uko byumva neza ibya bine usanga ngo umunyarwanda ngo agurisha inka akurikirana inkoko uri kubyumva ntago ngiye mfite gutakaza time nk'ibyo bintu biba bidafite gahunda wabyumvishe kabiri kangahe umuyobozi uretse ubanza wumve perezida ejo bundi yaravuze abwira abaturage ngo kuki mudafata abo bayobozi ngo mubasange muri ofisi mubakubite niba muvuga ko ubwo nta bayobozi babi bahari uremera ko abayobozi babi bahari cyangwa ntago byemera barahari ndabyemera abayobozi babi ntago babura ko umukobwa umwe abo buretse wumve keza terrorist buretse kumva wemera ko umukobwa umwe agatukisha abantu bose ushobora gufata akantu nk'agatonyanga ka vidanje ugashyira mu amata yose agahinduka umwanda urabyemera wihuza umugenzacyaha umwe yemera gufata sitasiyo yose igahinduka fake. Okay, reka nkubwire ikintu kimwe turi kumwe ntabwo kwitaba ubutabera kwitaba urwego rwa RIB siko bimeze ntabwo kutarwitaba kubivuga kurana uburenganzira bwawe kutarwitaba ariko ntabwo rwagushatse rwakubura sase turi kumwe ari kibazo se ahese ubundi Godfather baze nkubwire kwanza wumve n'ahantu mind yanjye kano kanigeze genda umukanda urupfu ibindi byo kuza kumbwira ntabwo ngira ngo nyebiri kumfata abe namba man urumuki kano kanjye ndi umukandida w'urupfu nitegeye ko umukandida w'urupfu n'umutwe wanjye wavaho. Okay, tugende gato ubwo bugoryi buri aho ngaho bubanze buvemo ubugoryi buri hehe urifata ugafata umuntu ukamusiragiza ndabaza perezida yavuze ngo bafate inkoni bagere bakubitire muri ofisi zabo no Bosco perezida yavuze ngo mufate inkoni mugere bakubitire muri ofisi zabo Bosco aya masaha ndi kumva neza uretse gato aya masaha niba ndi kukumva neza ejo tuganira urukunyumva watubwiye ko iki kibazo cyamukije uyu munsi ariko ejo bundi watubwiye ko ikibazo ufite nyamukuru ari umuntu bita Irene na Brian siko watubwiye aho ngaho kabisa siko bimeze naho ngaho rwose none bihindutse niho hari ikibazo nibo bantu mufitanye ikibazo yego nabo ngabo ni ukuvuga ngo kugeza aya masaha uri gusobanura impamvu wavuze ko utazongera kwitaba RIB nk'uko Janine yari akikubajije urumvikana ntabwo yumvikana impamvu yo kutitaba urwego ntabwo yumvikana na gato ntabwo yumvikana iyo kutitaba RIB ikibazo ugumane byumvikana impamvu yo kutitaba inzego ntabwo yumvikana na gato ntabwo ari byo kujya hariya ukunda urabona kwitaba urwego na cyane ariko tugaruke gatoya rero icyo nkubwira ni iki ibyo uremera ko ariko buri abantu nini bitangaza ni ukuvuga ngo kugeza aya masaha ntabwo niba nkumvishe neza niba warasiragije ukahabwa ubutabera mu kugenda kwawe hari aho bihuriye n'iki kibazo cyangwa ni ikibazo cyawe cya Brian na Irene nakubwiye ngo abaturage sinange gusa no muri Kongo ya FPR ngira ngo wa muyobozi wambaye ishati y'umutuku yarabivuze perezida amubaza ngo ese no kubera iki abo bayobozi badakemura ibibazo by'abaturage uwo mugabo yaravuze ngo mu bayobozi harimo kutumvikana buri wese agenda ashwa mugenzi we bigatuma bahora mu ntambara zituma umuturage agenda akicwa n'inzara ku buryo usanga umuntu indara ahuye n'umugongo uko rero bagenda bitwara nabi nibyo bituma twebwe tubafata nk'aho batari ababyeyi bacu ku buryo aho kugira ngo aguhamagara umusange aguhamagara ukiruka kuvuga ati niyo naba ndi kurengana uyu ngo ashobora kuza ko yariyo twari kagira gute yagira akamfata hari report zasohotse zivuga ko abacamanza bo mu Rwanda baza ku mwanya wa mbere mu kurya ruswa hagukiraho polisi hagukiraho RIB izo report urazizi ntago zizi zasohowe nande ugenda ujye gushaka reba speech ya nyakwigira Marie Makire ugenda ujye kureba urazibona man ariko bivugaho ruswa yamaze abantu ni ukuvuga ngo niba ndi kukumva nonaha utangiye intambara yo gutunga agatoki mu nzego ahubwo nimwe muri kwitangiza ahubwo mwe mushaka kunganisha n'inzego cyane ikibazo cyanjye cya kabiri kubera ko hari n'ibindi numvishe so nagira ngo nyine mwibagire niba nkumvishe neza ni ukuvuga ngo wahagurukiye gutunga agatoki inzego umva baze ngiye nkubwira ikintu kimwe sibyo
n'izo nzego uzivuge cyangwa uzihorere wabyumvise kubera yuko buryo umubyeyi niwe ugomba gutuma umwana agira gute amugirira icyizere wabyumvise niba ushaka kuzufata wenda nka Titi Brown ngo yasambanyije umukobwa watigeze barahuza n'igitsina kumufunga imyaka 2 ibyo ngibyo bikorwa tutabibona ntabwo tubibona twebwe ndabase abamuheje muri gereza imyaka 2 bari hehe ntabwo bari mu kazi ndiko kubanze bakure umugogo n'ibijisho byabo mbere yo kuza kwibanda mu mbuga nkoranyambaga ngo bashaka ngo imbuga nkoranyambaga babanze bafata ama office yabo bashyire ku murongo uravuga bande wavuze ko dufite ubuyobozi buba bibwira perezida ngo barya mbere bakarya n'ibyo abaturage bakarya bonyine perezida we ntiyabyemeje se ariko ubundi kuki kintu perezida nawe ubwo abona ko dufite abayobozi babi udashaka kukemera Godfather ukuvuguruza perezida ubwo wowe umva nkubwire wowe perezida ubwe arabizi ko mu Rwanda hari abayobozi batari beza arabizi nawe ubwo arabyemeza wowe urango umva nkubwire uri kuvuguruza perezida umva musobanurira ikintu kimwe abayobozi babi barahari uretse gato nkubwire ikintu kimwe ariko abo beza bakwiye kwikuramo ibyo biyobozi bibi bikagenda bikajya ku ruhande kugira ngo icyizere kiboneke bitari ibyo rwose ntabwo niba mpagase nzitaba bafata isasu barishyire mu mutwe bazaza n'intumbi yanjye bayigaruye mu Rwanda umva nkubwire ikintu kimwe rero sibyo ngiye kukubwira ikintu kimwe kandi unyumve yego amahitamo wahisemo ntabwo ari meza kabisa ikindi Bosco reka nkubwire ikintu kimwe reka nkubwire ikintu kimwe ngutera ubwoba ndagutera ubwoba kunenga ibitagenda no gukora amahano kugenda wowe ikibazo ugifitanye na leta cyangwa ugifitanye na Nuza na DJ Brian na Bosco ikibazo mfitanye na leta nta butegetsi nshaka munyumve neza mumbabarire cyane nta kibazo mfitanye na leta y'u Rwanda nta butegetsi ndi gushaka wabyumvise ariko turashaka ngo niba umuturage agiranye beef na mugenzi we tube tuzi neza ko ubuyobozi buri tayari kugira gute kugikemura wabyumvise uretse gato kanze nkubwire ngiye ngo ndafata ntabwo na leta y'u Rwanda nta butegetsi nshaka nta kiganza igirane kura kuri cano yanyu nzana ibintu mw'ibyo by'amafuti ntega amatwi reka nkubwire ikintu kimwe ugomba kumenya